Ariko wanyweye gahoro, mpereza inzoga yanjye nyiguze yuzuye abantu ngejeje. Papa, wazaretse kunywa inzoga? Wirirwa ubeshya abantu ngo uri umupasiteri kandi uri umusinzi. Ziba! Akubundi ari njye nawe, ninde wabyaye undi ye? Njyewe se ndabizi, hari ubwo nibyaye. Ziba, ziba nawe, ziba, ziba, ntukajya wivanga mu bibazo Wabyaye by'umwana. ishyano, wabyaye ishyano. Nta nubwo ari n'ishyano, ni icyorezo, wagira ngo niwe korona bavuze. Puh! We, faites attention we, nzakunywesha inzoga wowe, rindiruka. Unywesha inzoga nde? Unywesha inzoga nde? Urabona umuntu ucuruza urumogi aruhereza abana be? Hanyuma wowe uje gukora iki mu rugo rwanjye? Ubushize waravuze ngo ndi umupasita w'umusinzi. Uje gukora iki mu rugo rwanjye? Ariko wagiye ubwira bosi wawe agatuza, ubaza ikinzanye ari iki? Ubu gupitiye ikintu ni sedire, bari kunyakiriza amata nuko. Muhereza akantu, muhereza akantu we. Ariko Genda, va hano, va mu bagabo. Dore rya shyano ryari riragiye. Uriya yazanavuga deal zacu, sinjya mwizera, mbwira. Niko ka kantu karanaryoha buriya. Icara neza, icara neza kwanza, icara, icara neza. Ni ukuri, umva paseri rero, gufitiye deal kuko ubu amasaha ibintu byakaziye. Sasa hariya mfite, hari umugabo w'umubosi afite business hariya, afite business hariya mu mujyi ebana. Afite inda? Umva. N'umukire. Ni umukiriya, abakire se n'ubizi n'ubundi kuba bazibitse. Ubu bafite za arayama, botike. Ubu arayama. Afite botike. Undi we akeneye akazi, akunda kwambara ibintu by'ingofero. Uriya we Niwe ufite inote. Afite ikibazo cy'akazi, yirirwa akoropa to, yararushye. Arakabona, arakabona mu binyoma. Undi nyina ararwaye. Arenda, afite icyo arwaye iki? Uyu azakira. Ararwaye, numvise ngo niba ari kanseri, niba ari korona. Azakira, Simbizi. azakira. Urumva? Umva, irukanka. Sasa. Ugende ibazane, ntiwitinda mu magambo, genda ubazane, genda ubazane. Ayo baguha uramaho, ntabwo nkorera ubusa, sindi umurozi. Kangahe ku ijana? 50. Abantu basigaye 50. bakunda amafaranga kurusha akazi. Akazi se none se? Ni business tugiye Udakora gutangira. ntakarye, none se? Ariko Simba ni nkoze. business, muganire, mubwize ukuri. 30 we, ayo bazajya bampereza, ayo avanye mu bakristo, nzajya nkugurira inzoga. Njyewe n'ubundi ko ndi Nta umusinzi. kibazo. Nta kibazo. Ubundi se naguha iki? Ndagira kuguhembura umukozi Sasa, wanjye. Pastor, umva, kugira ibintu Irukanka, genda ubazane, irukanka, genda ubazane. Uri kunimba. Urandiye 40, 60. Nta kibazo, genda ubazane. Umva, umva, nkwaho kwanza, nkwaho kwanza. Gatware, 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 irukanka. Genda, Gatware. genda. Wowe mama wimukishije kanseri, nibyo, ndi mu mwuka, nibyo. Wowe Imana irambwiye ngo ufite amafaranga menshi. Pasiteri, nahumbye, nashize rwose, nsengera. Imana iragukijije. Uzi iby'Imana, pasiteri. Yaguye business zawe, tanga 1/10, Imana isubize aho wakuye. Amena, pasiteri. Wowe Imana iguhaye akazi muri perezidansi. Amen, ni ukuri pastor, nirirwa nkoropa amatuwarete, agiye gukundisha n'ubu. Wari ufite ikibazo cy'ubushomeri, Imana iguha akazi muri perezidansi, mutange 1/10, Imana ibahereze imigisha. Kontra gide de magneto, mugende mu kwizera kwanyu, Imana irabasubije, mugende, Imana ikoze irabasubije, mugende, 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 haguruka ugende, mugende. Sofia, Sophie Le Leon. Imondis, imondis. B Nyamirambo, Kigali. Le cofoti. Le fuoco sita. Orge. Si feleto. Sasa umva, twumvikane, ndabanza nkurema yanjye natuye, tubone kubara, twarumvikanye 60, 40. Ndabona hari n'uwatuye telefone, Yesu we! Bazazana na parcelle bazazigurisha. Jewe urangurira inzoga. Mubanze mugabane, njye ndashaka Akira inzoga. 1000, genda ugure inzoga. Ndashaka inzoga. 60, 40. 30, akira 2 kwanza. Abwa nduranguranyishyura. Ayandi uzamwishyura. Mwishyura iki? Le fos. Nanjye nawe. Iyi phone se uragira ngo Tugiye gutwika. Ariko nubwo mbahaye, ngiye kugura akayoga. Genda ukagure. We. Tugende, tugende twagure. Twamanutse twigendeye. Umunsi ndabatwika shawo, kane, kabiri, gatatu, kane. Wikibasubize inyuma. Oya pasita, ni aho ngaho. Shiratile. Pasita yarasaze. Singeye se sha. Gatandatu. Uri mu mwuka. We, oya, ni kabiri. Agomba Be gukina gatandatu. kabiri. Mpereza, mpereza. Uzanyire. No sorry, kumwiba kangahe? Kabiri. Kabiri kangahe bakubwira bapasiteri mwarananiranye? Pam, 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 para, pam. Mbona we n'akataraza uzakazana, n'akataraza uzakazana. Lakosi fosi. Imikino njye ntabwo ndi muri mood. Randura darema aranyishyuza, ibibazo mfite ahangaha biranyishe. Ese bireba wowe ugira ngo tuse twe biratureba? La fosi talantene. Icyo kibazo, icyo kibazo, tuze umbwire ikibazo. Mutuze, mutuze mumbwire ibibazo mufite, mutuze mumbwire Ntiwabwiye ibibazo ko mufite. business igiye kwaguka ubigeze? Hagarara hano umbwire ikibazo. Ntibanyirukanye no mu iduka. Hagarara hano umbwire ikibazo ufite. Nakubwiye ngo iki? Wambwiye ngo iki? We ndahera Wambwiye kuri ngo wowe, ufite ikihe kibazo wowe? Ubushize ntiwambwiye ngo mama agiye gukira indwara ya kanseri, ko yapfuye wungutse iki? Wungutse iki? None se Bizaba byose n'ibijura n'ikindi wowe icyo wanzanye, icyo wanzanye. Nindira wumve, ni umva. Icyo wanzanye. Hanyuma akapfuye ni jya umwishe. Iwanyu ndahazi, iwanyu ndahazi. Wowe ufite ikihe kibazo? Ubushize si wambwiye ko ngiye kubona akazi muri perezidansi nako nari mfite? Niba uza bose ntabwo naba bandi uza. Tuza, ariko muri mu biki nande se ariko? N'icyo Wowe urashaka naraguhanura nkubwira ngo ugiye muri perezidansi, urusatsi warujyana muri perezidansi. Musohoka, ntabwo bashakaga musohoka. La se fale toka toka. Hanyuma iyi minsi none Narakubwiye baza. urimo uranseka.